dukunda kugira ngo tubwirwe na babantu bagezeyo kandi ukirengagiza yuko mani aho kugira ngo uzabwirwe n'umuntu wavutse wabo abone ibintu byose byaremeye uzabwirwe n'umuhasira bro wa muntu warwanye niyo byabyaranganze ariko bigakunda mani ariko yararwanye yararwanye n'ubuzima nyine ukabona ko ari ibintu bigaragara kurusha wa muntu uzaza gakwerekaka yuko life yiwe is short kubera yuko fame yiwe famiye yiwe imutama amafaranga igira ute bamuhaye biriya uwo munsi ubugize abantu remera ubugize abantu tuma babaho so niba rero uprankinze niyo baguha amafaranga yarya ariko ukagira bamwe barya kubera wowe yes ubukozi ikintu cya danger man so sinumva impamvu abantu bagufite kuvuga bla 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 gusa badakora ibikorwa bya danger man ibi ni ibikorwa biba byoroshye gufata inote ya bitanu kazugasangira n'abana batatu babiri sibyo ni ibintu biba byoroshye man easy kurusha uko wagenda rukampraki ngiye burazira video sinjye nzireba mu buzima n'uzabona nafashe megazanye mu ngiye kureba biriya biboro ngo ubudensa ngo ubukingo nzagenda ndebe kugikora ubundi akenshi usanga kuri Afrimax niyo TV nkunda kureba cyane kuko nibo bantu ba danger man bakora ibintu byane cyane cyane nk'abana babaye nkatwe tuba twara kuri man street urikumva aba ari ibintu bya danger nk'iyo umuntu yabonaga umuntu aza akamubwira ati dusangire ibihumbi bibiri cyasakagwa amafaranga 500 byabaga ari ibintu bya danger cyane mwari cyane cyane nk'iyo wamaraga nk'imista tutarya bro ukabona umuntu araje aguhereje inote ya sense agenda urye wumvaga ari ikintu cya danger mu gihe abari ku ruhande baba babibonamo ubucucu yuko uri gushaka amafaranga kandi ntabwo bazi yuko hari umuntu wishimiye uwo munsi ari umuntu uriye kubera uwo muntu ma rero aba ari ibintu bya danger bro aba ari ibintu bya danger bazagiye n'umuntu myega umuntu wakoze icyo kintu niyo yaba ari guhiga amafaranga nge I don't care icya mbere nuko yakoze igikorwa kandi kigaragara bro this Derrick again this is Derrick again TV show aho merere hose nyakamabwire ngo mwebwe mudahamaga gukurikirana n'undi ibintu mbategura umunsi ku wundi dukunda gusangira n'abantu kandi gusangira bari byiza cyane arimo mutubwiye n'abantu bagiye batandukanye mukunda kuba mwategura show zigiye zitandukanye mugiye tugira umuntu ndetse n'umutima wo kuba twasagira n'abantu aba ari byiza cyane biba ari by'agaciro aba ari by'agaciro aba ari by'agaciro ariko ni sawa cyane Derrick ariko nacyo nimeze neza meze fresh kabisa cyane abanyarwanda bajya batubaza se kuki dusangira n'abana ryari ni igice babwira ko uno munsi twapanze oya kenshi ubundi ntabwo abari ngombwa ngo umuntu abigaragaze nta nubwo n'ubu ngubu twaje kugira ngo tubigaragaze ahubwo ni ukugira ngo umuntu yikorere ibintu biba biri aho ngaho cyane ko nk'ubu ngubu iyo umuntu yabuze n'akana kubitaho apfa kuvuga ati atagira ikintu kintwarira umwanya cyangwa se ugasanga kindira umwanya w'ubusa reka mfe kubikora gutyo uko mbibonye nyine umuntu akaza akavuga ati reka dufate umwanya kugira ngo abantu bakoze subscribe kuri twebwe atagira nk'umuntu ubura ikintu yabona kuri YouTube channel yacu cyane ko twiyemeje kugira ngo abanyarwanda tubaye ibintu bya danger kandi bya buri munsi apana kuvuga ngo twe ni twebwe abantu ba mbere bafunguye YouTube twa uploadinga buri munsi nta munsi uciyemo turi yeranje akagira ikintu kiboneka rwose kigomba kujya kuri YouTube channel so ni ibintu biba bigoranye cyane so ari nayo mpamvu twafashe umwanya tukavuga tuze tubirire mu marange yewana turye turye amafaranga yarabonetse nubwo ataba ari menshi cyane mugani wa MI Irene ni uvuga ati man we are blessed nta mpamvu n'ibi bintu byabonetse ari pura imwe tugomba kuza tukayirya sibyo kandi tukayirya tutari twenyine turi kumwe n'abandi bantu mani baba batabibonye kugira ngo bose bigende neza cyane reka turebe ku bantu badutiraho comment umunsi kundi bavuga ngo ese ibintu mukora ibintu mwamwe murakora umunsi kundi ese nta kintu bizamarira urubyiruko cyangwa se nta kintu bimariye urubyiruko reka dushyire muri logique turebe ese koko dushinikirize ku bintu dukora umunsi kundi cyangwa se ibintu tuba turimo kuko ubona we kuko nta kintu biba bifitiye rubanda rugufi n'abandi muri rusange oya twebwe ubundi ikintu cyonyine bagomba kutumenyaho we are motivation dutera abantu imbaraga sometime wenda hari igihe abantu bakunda kuzana ibintu bitari byiza ugasanga abantu bari kuvuga ngo ha ushobora kumotiva kandi nawe ubwawe utameze neza yaba mu buryo bw'umufuka yaba mu buryo bwo uburyo bwari bwose bugaragara okay ndagira ngo subize kuri iki kintu abantu mwese mwibaza icyo kintu ntago kumotiva umuntu bisaba yuko wowe ibyo ugiye kuvuga ugomba ugombera kuba ubifite nshobora kuvuga ikintu nikingiriye umugisha kuwe kikakugiraho umugisha cyangwa se bikakubera inzira nziza yo gukomera ku mutima wawe ukaba wagikora ukuntu
nyine ushikamye cyane kurusha uko ngiye nabivuze naba nabikora. So niyo mpamva kesho usanga tuvuga amagambo ari motiva cyane kwa yuko ntaga ari ngombwa kugira ngo ngiye mubwire ijambo. Buriya akesha abanyarwanda abantu dupfirani hamwe dukunda kugira ngo tubwirwe n'abantu bagezeyo kandi ukirengagiza yuko mani aho kugira ngo uzabwirwe n'umuntu wavutse wabo abone ibintu byose byaremeye, uzabwirwe n'umuhasira bro wa muntu warwanye niyo byabyaranganze ariko bigakunda mana ariko yararwanye n'ubuzima nyine ukabona ko ari ibintu bigaragara kurusha wa muntu uzaza akakwereka yuko life yiwe is short kubera yuko fame yiwe famiye yiwe imutama amafaranga igirute bamuhaye biriya dufate nko kurugero kezidora n'ukunda kuza kuri imihanda ngo ndi rich kid umwana wo mubakire. So ntandukanye rero n'uwo muntu uzaza ukavuga ngo ndi rich kid, nge ntago ndi rich kid urukumva ndi umuntu hasoringa life yange kugira ngo igende neza. So rero nti nayo mpamvu uzasanga abantu benshi uzasanga bafite uwo mutima urukumva wo kugira ngo bakore cyane ntago ushobora gusanga umuntu gupfa kubona umuntu wavuye mu modoka yiwe mana urukumva akaza akaba yafata umuntu ngo vode usangire nta kiguzi cyangwa se nta kintu gushakamo ni ibintu biba bigoranye. So niyo mpamvu uzasanga abahasira kenshi aribo bantu bakora ibintu nk'ibi ugasanga umuntu yaje nk'ubu ngubu ngiye sinabeshya keri niwe muntu wadutumiye hano niwe muntu wadutumiye aratubwira ati muze dusangire kamem ni ikintu kiba ari cya fresh cyane niyo wasangira n'umuntu umwe cyangwa babiri aba ari ikikorwa cya danje mani nibyo bintu biba biri bya danje kuko niba batakaje ibihumbi byawe bitanu bitarenze bitanu ntekereza ko ayo mafaranga ntabwo wowe ubwo bwenge ni waba ugira niyo waba ari ukugira ngo utwike ubwo bwenge ntushobora kubugira ahubwo mushaka gutwikira mu bubari mukubitana amacupa. So rero kubona umuntu muzima utwikira ahantu hazima ni ibintu bigoranye cyane. Niyo mpamvu rero ngiye ikintu cyose kijyanyemo no kuvuga ngo umuntu agiye gusangira n'abantu ni ikintu na appreciatinga cyane kuko ariko ni igikorwa bari cya fresh njye ninwika nkatwikira mu gusangira n'abantu batabifite nzaba ndi gutwika neza. Reka turebe se abantu muri rusange babona bino bintu dukora umunsi kuni nkibaza ngo turateganya kwagura umurongo tase turateganya kuba twakora iki cyangwa se uri kubona twakora iki kugira ngo none turebe ko mu minsi imbere cyangwa se uko iminsi izajya nitira ko tuzamuka hari ibikorwa tuzajya nadukora cyangwa se ibyo tuzajya nyine twiyunguramo ese dukeneye iki urabona turi kubura iki urabona dukeneye abantu bameze gute kugira ngo tubashe kubona noneho ibi bintu dukora umunsi kuni cyangwa se ibindi tuba turimo twabinoze bikabasha kuba byagenda neza peri batandukanye ikintu twe ntabwo iyo tuje hano tuba tugira ngo twimurike ngo umuntu agufere ngo ngima amafaranga urikumva nta mafaranga kuko make yacu twe bwaraduhaza sometime umuntu yegagira weakness umuntu asaba ubufasha umuntu agira ute gusa nibigera kuri kino gikorwa nta bufasha nge nzigera na kumuntu bayiko ibi ni ibintu nge nkora nategetswe ni ibintu umuntu ashobora kubyuka akavuga ati mfite ibihumbi byanjye bitanu reka ngende ndebe umuntu dusangire ame mutarabe ko twebwe turabana baturutse cyane cyane lifestyle yo ya streets turayizi cyane umuntu anayirengagije yabakoze ubugoryi niyo mpamvu rero uzambona ngiye mani nshobora gufata ibihumbi byanjye bitanu nkumva yuko nagomba kurya ngenyine ngomba gusangira rimwe undi nawe akarya indi kandi ibintu bikagenda neza kurusha wa muntu uzavuga ngo reka ngiye gutwikira mu nda ya mani tujya tubabona abantu bakora amapuranka uri kubyumva aho kugira ngo ukore iriya puranka yo kujya mu muhanda ugatererwa ivi cyangwa se ugakora iriya puranka yo kugenda hariya mu muhanda ugakora ibintu ngo by'ubugoryi byaruta ugakora puranka imeze nk'iyingiyi byiburuga purakinga abantu ukavuga ati nje gusangira n'abana ku muhanda nje kugira ngo dusangire ibiryo ni ibihumbi bitanu kumva wenda uyu munsi ntabwo ari ibintu byadanje nubwo abangaba turi kumwe ari abana bo ku muhanda cyane n'abana bafite iwabo gusa tuzajya tubikora nabyo rero ibyo biba bitandukanye na wa muntu uzajya kugupurankingira akagenda akagukorera ikintu cy'ubufezi akagenda akadufera aranga ari guteranira amavi ngo bari kujya tujya tuzibona izo puranka bagapanga ibintu by'ubucucu purankinga byibura utwereke ko hari abana batanu bariye ku bwawe iyo puranka turayifata fresh mani n'abantu banagusapotinga bibaye ngombwa iyo puranka ukayikomeza kuko ni puranka nziza buriya n'ikintu ngenge nshima hari nka saga zigeze ziza z'abantu bagiye bafasha abana ugasanga baravuze ngo bamuha amafaranga ariko ngo ayajyana ku ruhande ngo bakayaryama ibindi bintu ariko ngiye ikintu nshima wayajyana ku ruhande utayajyanaho nkeka yuko haba hari abantu niyo baba ari batanu bariye muri ayo mafaranga ndi kukayajyana ngewe numva yuko ari ibintu byadanje kwa yuko uwo munsi ubugize abantu uremera ubugize abantu utuma babaho so niba rero upurankinze niyo baguha amafaranga ukayarya ariko ukagira bamwe barya kubera wowe yes uba ukoze ikintu cyadanje mani so sinumva impamvu abantu bafite kuvuga bra gusa badakora ibikorwa byadanje mani ibi ni ibikorwa biba byoroshye gufata inoti ya bitanu ukaza ugasangira n'abana batatu babiri sibyo ni ibintu biba byoroshye mani izi kurusha uko wagenda ari ukampurake ngiye buriya ziriya video sinjya nzireba mu buzima ntuzabona nafashe megazanye ngo ngiye kureba biriya biboro ngo ubudensa ngo ubuki
nzagenda ndebe kugikora ubundi akenshi usanga kuri Afrimax niyo TV nkunda kureba cyane kuko nibo bantu ba Danjeman bakora ibintu byane cyane cyane nk'abana babaye nkatwe tuba twara kuri Man Street urikumva aba ari ibintu bya danje nk'iyo umuntu yabonaga umuntu za akamubwira ati dusangire ibihumbi bibiri cyasakagwa amafaranga 500 byabaga ari ibintu bya danje cyane mwari cyane cyane nk'iyo wamaraga nk'imista tutarya bro kabone umuntu araje aguhereje aguhereje inote ya 5 agenda urye wumvaga ari ikintu cya danje mu gihe bari ku ruhande baba babibonamo ubucucu yuko uri gushaka amafaranga kandi nago bazi yuko hari umuntu wishimiye uwo munsi ari umuntu uriye kubera uwo muntu ma rero bari ibintu bya danje bro abari ibintu bya danje bazaje n'umuntu nyega umuntu wakoze icyo kintu niyo yaba ari guhiga amafaranga nge I don't care icyambere nuko yakoze igikorwa kandi kigaragara bro Jamani rero ku bantu bari kudukurikirana kuri this Derrick again niho hano muri murakurikirana ibi bintu niyo mpamvu turi hano rero kugira ngo tubashe kuba twafasha abana b'abanyarwanda nako dufite support any support iri hejuru cyane kuba twakora ibintu birenze nako dufite any support yo kuba hari ibintu twakora biri hejuru cyane ariko muri bice byacu mushobozi bice bwacu tubasha kuba twareme ibintu kandi tugatunganya ibintu bikaba byagenda neza cyane dukunda gusangira n'abantu dukunda kumva ko twakwicara hano tukisangirana n'abana tuki tukaganira nabo wenda nubwo tarabuze kwana nabo uyu munsi abo turi kumwe nabo n'abana beza kana abana biga ubona ko bafite intego mu buzima abari biza cyane banabimenye hakantu gatoya niba ukora subscribe kuri this Derrick again ntuzigere wumva yuko hari ikindi kintu utegereje kuri YouTube channel niba warakoze subscribe ugira ngo ugire ibintu by'amafuti byo byabara abakobwa bagirute twebwe ni YouTube channel yo kunyuzaho lifestyle y'ubuzima bwa buri munsi kame mu bro lifestyle nyine idasanzwe abantu bagenda banyuramo kandi abantu batabizi neza bikumva bwa buzima abantu nyine bubakakarira ariko kakanusha umuntu ashobora kuba aziko koroshye kandi umuntu buri bro buri umuntu utazi inzira inzara kina nayo nkanjye aragiye mbyuka ntindye mu gitondo kamemo kandi ntabyo mbuze ari umwanya wanjye nafashe nkavuga ati ntabwo nshaka kurya cyangwa se nkumva nta peti mfite y'ibiryo ukagenda ukirirwa mu kazi bigera saa 9 wumva wenda gushiramo umwuka wallahi ukicuza impamvu wavuye mu rugo utagize icyo ufata kandi gihari none te wibaza wa muntu mana ubyuka mu gitondo abyukiye mu muferege none kamemo azi neza yuko nta n'ikintu ari buze kubona yes kugira ngo akibone bire musaba gupepura phone biramusaba kugira ngo yibe uri kubyumva icyo kintu kuri gikome niyo mpamvu rero ngiye mvuga ngo nta I don't niba nkoze ikintu uvuge ntuvuge ntago bindebe cyambere nuko nzi yuko muri bibiri mfite hari umuntu ukoze ikintu cyo kurya kandi biturutse kuri ngewe numva ko icyo kintu aba ari cyadanje mu jamani byiza cyane rero reka tubabwire ngo turacyakomeje aho uko imana zagenda idushoboza umunsi kundi uyu munsi turi hano nuko bitageze neza imvura iri kugwa ikirere kimeze nabi abantu ngabyo batuvangiye twagiye nk'ahantu hano ibikini biki bla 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 ariko twashimye imana ko turi basima kandi tumeze neza kandi ibintu bimwe biragenda neza gadushimire umuntu wari uri kuri kamera ari wo kuri gucyana amashusho nawe muzamubona mu mujyamo mubona muzana mubona kandi dushimira ngo mukomeje kutweka ko mudufitiye urukundo ariko umuntu yifuza kuba yadusupportinga mu gikorwa dukeneye ni gutegura ejo cyo kujya gusura abana atwandikire muri comment nago bino bintu dukoze today ari ibintu ni ibintu bisa nkaho bifunguye iki gikorwa tujye kuzadukora mu cyumweru ntago azajya haburamo video tuzajya tugenda tugasangira n'abana cyane cyane kuko nabo twebwe ubundi ntago duturuka hano ntago gakondo yacu ari hano kuri YouTube gakondo yacu ni TikTok abenshi baranabizi so twebwe tugira igikorwa cyo gusupportingana sometime abantu bose dufollowingana kuri TikTok tugahura kuma live tukaba twasupportingana tukajya kaba twareba abana ariko uyu munsi dushaka kugira ngo none tujye tubigaragaza cyane cyane kugira dufata umwanya twirusha tujye gukora ibindi bintu bidawitse tumarire muri ibyo biganire kugira dukora ibintu bya danje bro ibintu biheshishe mu gihugu cyangwa se binahesha umunyarwanda kuko hari abantu benshi bababaye imana buriya ntuzigere ufata igihe cyangwa uvuge ngo Yesi umuntu ngariye rimwe ngo ubundi bya bimaze iki ngari nge bitutse iryo rimwe riramaze kwako iryo rimwe wasanga ari ryo Musa ari bugenda akaryama muri rigora kararapfu yes iryo rimwe rero nyeka ko ngeri hagije ku kuba waritekereza gusuka rishyira mu bikorwa ni ikintu gikomeye cyane yes Derrick ni biza cyane ka tugire n'abantu badukurikiye mu kuri subscribe kuri this Derrick again TV show ubundi mukomeze mwone update TikTok naho mugero mukubise mudukurikirane murabisiko tubahereza umuro umuskonde ciao ciao reka dukomeze turiye agapira aho kahantu tutavuze ko nabo baratwishya ngo twamamaze This Derrick again